Gake. Jya wirinda mu byo uvuga n'ibyo ukora, jya uvuga make. Mugenzi wanjye, jya uca bugufiya, wirinda amagambo, jya uvuga make. Ndagukunda urukundo rutizegera rushira, niyo mpamvu ngusaba ngo wirinde kuvuga byinshi, ujye uvuga make. Mushiki wanjye, komera, ugabanya amagambo, wirinde abakuvuga, utangire urugamba, wirerere umwana, wirerere umwana, wirerere umwana. Jya uvuga makeya, jya uvuga makeya, jya uvuga makeya. Intsinzi y'ubuzima ni ukubaho utuje, ugakora bike cyane kugira ngo uzagere ku ntego y'ibyo wifuje. Niyo mpamvu nanjye mba nkubwira ngo ugende gake, wirerere umwana, wirerere umwana. Natangiye urugendo rwo gukunda, nakunze umukobwa mukunda urukundo, numva nta muntu namba namunganya, niyo mpamvu ibi ndi kubikubwira. Nutangira urugendo ugahura n'ibibazo, ujye wihangana, burya ibibazo birashira. Imana niyo mugenga wo kubaho kwacu. Ujye wihangana, ibibazo birashira, ujye wihangana, ibibazo birashira. Ndagukunda, ntabwo nakugira inama mbi, ndagukunda, ntabwo nakugira inama mbi. Jya wihangana, wirerere umwana, jya wihangana, wirerere umwana. Mu byo uvuga byose ndetse n'ibyo ukora, ibyo ubona byose n'ibyo uhagazeho, ujye wirinda abakuvuga, ujye ugabanya amagambo mu ntekerezo zawe, ugende buri munsi utekereza ku buzima, uzagera ku ntego y'ibyo uzageraho. Ubuzima bw'iyi si buravuna, niyo mpamvu intego nyamukuru ari ukubaho utuje, ukirinda gusabiriza, ugaca bugufi, ukubaha Imana, ugasenga. Intego nyamukuru ni ukubaho utuje, ukumva ko byose ari uguca bugufi. Jya wihanganira ibibazo, wihanganira ubuzima. Budakeye umwana azakura, azavamo umugabo, azakurwanira ishyaka, azakurwanira ishyaka. Mubyeyi, komera, ushikame mu buzima. Udahuye n'urugamba ntabwo wamenya ko wahuye n'ibibazo. Erega umuntu aragukeneye kugira ngo uzamugire inama mu gihe yahuye n'ibibazo nk'ibyo wahuye nabyo. Abagukeneye ni benshi, jya uca bugufi. Muri iyi si nta muntu ujya ubura akamaro. Ujye wihangana, ibyawe dore bizaza kandi ntabwo bizigera bitinda. Jya uca bugufi, usenga Imana, byose bizashira. Jya wihangana, jya wihangana.